yarinze igihugu cyacu ndetse ndashima n'Imana nanjye yarinze ubwanjye ndetse n'umuryango wanjye ndashima Imana kimwe mwishime twese dufatanyije hari aho duturuka tubanza gushimira abakozi b'Imana mu ngeri zose abapastoro abaririmbyi abadiyakoni abakristo imirimo yose yakozwe muri uno mwaka y'imbaraga kandi y'ubwitange imana ibaha umugisha kuko abaririmbyi bakoze imirimo myinshi abakristo bakoze imirimo myinshi cyane cyane muri kino gihe habaye igihe cyo gufunga insengero zitujije ibyangombwa ndagira mushimira abakristo rero imbaraga bashyizemo bagahesha imana icyubahiro ndetse bagahesha n'itorero ryabo icyubahiro nabo ubwabo bakihesha icyubahiro ndagira ngo mwebwe turi kumwe dufashe mushimira abantu bose bakoze turaterana tugasenga ariko ni byiza yuko iyo umuntu akishijwe kuko agakiza gahesha nyirako umugisha karangiza kandi kagahesha n'abandi umugisha ni byiza rero kuko twakomeza kubera abandi umugisha kandi tukaba icyitegererezo aho turi aho umuntu akora aho umuntu mu rugo rwiwe aho umuntu agenda agahesha imana icyubahiro kandi agahesha n'abandi umugisha icya kabiri navuga ni ugukomeza kugirira imana icyizere imana yabanye natwe izakomeza kubana natwe ntabwo ari byiza yuko twatera imana icyizere igihe cyose umuntu yanyuramo icyo ari cyo cyose abantu buri muntu wese agira ijoro rye cyangwa akagira amahwa ye ariko nagira dusabe basabe hari abo turi kumwe n'abo dukurikiye yuko twakomeza kugira imana icyizere aho yavuze ngo yaturokoye urupfu ndetse n'uburyo iracyaturokora kandi izakomeza no kugera gute turokora iracyaturokora ni byiza rero yuko twakomeza kugirira imana icyizere hanyuma ikindi ni icyifuzo twaha imana yuko turebye mu itorero ryacu ivugabutumwa riragenda risubira inyuma ntabwo biri kugenda neza ntabwo abantu bafite ishyaka ndagira ngo rero usabe umuntu wese wamenye kirisito ngo nawe yafate umwanya wo kuvuga ubutumwa bwiza ijambo ry'imana ritwereka yuko filipo yazanye natanayeli ukagira ngo usabe rero uri mu kirisito uyu mwaka usenge uzazane natanayeli wawe kuko ba natanayeli barahari bashobewe bari gutekereza byinshi bari kwibaza iby'ijambo ry'imana bari kwibaza niba imana ibaho bari kwibaza niba imana ikiza ndagira ngo rero muri gahunda ufite uyu mwaka ugiye gushyira imbere ugire n'icyifuzo cyo gusenga yuko wazana natanayeli wowe uzamugeza kuri yesu ibindi yesu azabyikorera izo nshingano ntabwo ari izawe wowe uzamubwira umubwira urebe nicyo nifuza kuko usanga kenshi turangamiye no mu byifuzo byacu bya buri munsi ariko ugasanga mu cyifuzo cy'imitima yacu ntabwo harimo gushaka natanayeli ubwo rero bigenda bisubira inyuma ni byiza yuko nasaba abakristo nasaba itorero nk'umuntu ku giti cye ugasenga imana kukwereka ukwiye kubwira ubutumwa bwiza kandi ibyo kubabwira birahari kuko urebye yaravuze nubwo utari umuhanga ntabwo utazi no gushyomoka uvuga gusa ko yesu yagize gute ukurikishije ibyo birahagije yesu azakora imirimo ikindi ndagira ngo basabe n'umugisha mwese uyu mwaka imana izaba ukuboko kwiza ukuboko kwiza kuko yahaye yosefu icyo muzakoraho cyose kizababere cyiza muzakora ku ikaramu amanota azayamara uzajya mu isoko bizamubere byiza abazajya mu biro uzagira umugisha muwanehemiya muzajya umugisha muwanehemiya abakoresha abana bazabakunde n'abo mukoresha nabo bazabumvire imana ibahe umugisha mu izina rya yesu